hari abantu babiri turi gushakisha rwose bariho ndabizi, n'abantu babiri barokotse muri bwa butindi bw'ubuvumo bwo kuri Mahoko, mwarabyumvise. Ahantu inkotanyi zafashe abantu ibihumbi n'ibihumbi bazihungira mu buvumo, zirangije zishyiraho isima zirakotera, zimaze guteramo za sitimu n'urusenda n'iki byose, zifungiramo abantu ibihumbi n'ibihumbagiza, ntawe uzamenya umubare w'abaguye muri buriya buvumo. Hari abantu rero babiri barokotse muri ubwo buvumo, hari abantu babiri ndabizi neza, umwe mfite n'izina rye, barokotse ubuvumo bwo kuri Mahoko. Reka risurize rero inshuti z'akadasohoka zo kuri Isi n'Ijuru TV, mwebwe mamo hari bambasaderi b'Isi n'Ijuru TV. Muri iyi minsi ariko muri iyi minsi dufite abasomyi, dufite abakurikira bashobora no kwiyongera, ariko bambasaderi b'Isi n'Ijuru TV mumenye ko abantu bagize ngo byaratunganye, ntabwo tukibona ababone benshi baza, turacyari 33 gusa bakoze subscribe, kandi ubundi dufite gahunda yo kugera nibura ku 100. Turi kuri 1/3. Mwongere rwose bambasaderi, mwongere mubwira abantu bakurikira urubuga bati kanda kuri karakantu, nta mafaranga bigusaba, ntacyo bigutwara, nta ugukubita kubera ko wakanze kuri subscribe. Kandaho amakuru ajya kugeraho ako kanya, utiri ujya gushakisha ibiganiro. N'ubu hari abakinyandikira rwose ngo wanyohereje ikiganiro iki, ngo kudaherutse kuvuga. Hari abanyandikira ngo ko wacecetse byagenze gute, ndetse nacecetse gute, nta biganiro byawe bitugeraho. Mbabwohereje message nuko mwabona izina kababara, nta nubwo ari umwe gusa, ngo nta biganiro byawe bitugeraho, ngo waracecetse. Njyewe naracecetse, mpita numva ko ari uko bataba barakanze kuri subscribe no kuri kakayogera ngo amakuru ajya hita bageraho, ibiganiro bajya babibona. Ntongeye kwirwa mbyohereza buri wese, uno nose namenye uwo mbyohereza rwose, sinamenye uwo mbyohereza. Ngaho rero bambasaderi mwese muri hano, mwongere mudusabira abantu barebe rwose niba barakanze kuri subscribe, ntibabizibagirwe, ntacyo bigutwara. Niba udashaka ko izina ryawe rigaragara, hindura izina, ukore email itari ku izina ryawe, ntacyo bigutwara. Nta urafungwa kubera ko yakoze subscribe ku Isi n'Ijuru TV, ndababwiza ukuri rwose. Habe numwe nta nundi azabibona sabibwiwe niki kuburyo rwose. Nyabune mubwirire abavandimwe, mumbwirire inshuti bakandire kuri subscribe, baba bari mu Rwanda baba abari hanze. Ariko by'umwihariko abanyarwanda bari hanze nibo nabwira, kubera ko abo mu Rwanda mu by'ukuri 40% y'abakurikira Isi n'Ijuru TV bari mu Rwanda. Ibyo ngibyo mubimenye ni statistics. Donc igice kinini kiri mu Rwanda, abo mu Faransa, bahehe mu Bubiligi niho hakurikiraho naka kabiri, ariko ahandi ni gace cyane ku 100, ni 5 ku 100, ni 2 ku 100. Isi n'Ijuru bayikurikirana bayihawe n'abandi. Mukande subscribe, abari muri Amerika, abari mu Burayi, abari muri Aziya no muri Oceania, mukande subscribe rwose, turabikeneye. Isi n'Ijuru TV igire aba subscribers ibihumbi 100, biratugira akamaro kandi zajya bituma amakuru ahita yihuta. Reka mbareke dutangire ikiganiro, ariko mwese ndabasuhuje kandi nishimira kubabona muhari. Ikiganiro kiratangira kikaryoha kikagenda neza. Ubwo twanagitangira, ubu twinjiye tayari, ubu twageze ku kiganiro. Insanganyamatsiko, umwanzi number 1 w'abanyarwanda ninde? Twese twabivuga. Esperance ya Bizo arabihereje ngo Kamateni Bizo, twese aritwoherereje na Rose Thompson. Yesu Kamata Bizo, ako kari muze kugashakakisha rwose ka Yesu Kamata Bizo, na karimbo keza koko. Ariko sezo baremwemera ikinyine kandi batugire neza. Turatangira ku gice cya mbere, kwa kundi ko kurwanya impuha, ariko tunavugiramo n'amakuru agezweho. Impuha n'amakuru agezweho rwose. Ubu ntabwo nshobora kwibagirwa ko ntarabona Diane Ishimwe, ko ntaramubona, ko ntarabona ifoto ye, ko ntarumva umuntu wavuganye nawe. Ntabwo nshobora kurekera. Diane Ishimwe yaburi birengero, ni yindagiye Tito yaburi birengero. Tugeze muri fase yo kwagura ngo mubasabira aba bana, sinzi niba bakibaho. Aba bana mu basengere rwose, mu basengere Nyagasana akoresha imbaraga ze abagarura aba bana. Pio Tito niyindagiye wabuze ibirengero ku itariki ya 2 z'ukwa 9, na Diane Ishimwe wanyuze hano mukamubona, wanyuze ku binyamakuru, wanyuze ari kubaza abavyeyi bakamuburisha irengero, abandi bakatangira kudukiniraho ngo harara bisari hehe. Yewe uyu munsi twabonye irindi tangazo rivuga undi muntu w'umusore witwa Rukundo Gakwandi Diogene. Barakoze itangazo ryanditseho abanyarwanda baratangiye gutora, bakavuga mujye mubikora nk'uko aba babikoze. Bakoze rwose itangazo risobanutse. Reka nze ndirebe ndibasomere itangazo barangisha abantu barangisha umuntu mukuru nk'abarangisha umwana. Murumva kira gihugu ari igihugu mwuka byarana. Abantu barangisha umuntu mukuru ni umuntu agasore. Dore nguwo Diogene, Rukundo Gakwandi Diogene. Bakoze agatangazo keza babuza abantu bose mu bitugezeho, ariko mwakoze itangazo ryiza ngiri.
Rukundo Diogene ntabwo nzi niba murireba neza niba mumubona neza. Baratubwira ngo kimwe ritangazo ngo bavandimwe tubana kuri urubuga abandi kuri urubuga. Uyu yitwa Rukundo Gakwandi Diogene, umurezi ku kigo cya Groupe Scolaire Masaka, yaburiwe irengero kuva ku cyumweru tariki 29 z'ukwa 11. Yavuye mu rugo iwe mu gitondo saa 4 avuga ko agiye kugura ikarita ya telefone, kuva ubwo ntiyagarutse. Mwabyumvise tariki 29 z'ukwa 11, hashize iminsi ngaho ubwo umuntu ajya kugura telefone akamara iminsi 10 ataragaruka, irenga 11 ataragaruka. Umuryango uratabaza inshuti n'abavandimwe ko wamubona uwo ari we wese yakwihutira kubimenyesha inzego zimwegereye cyangwa agahamagara kuri nimero batanze nimero 3 umuntu yahamagara 0785 31 80 78. Iyo ni ya mbere 0785 31 80 78. Iya kabiri ni 0785 700 970. Iya gatatu ni 0782 053 164. Urabona aho abanyarwanda bageze bararangisha umuntu mukuru w'umuprofeseri w'umwarimu w'umurezi nk'abarangisha umwana ngo yazimiye, yari muzima ntabwo yararwaye. Abandi bakatubwira ngo igihugu cy'u Rwanda ngo kirimo umutekano usesuye, abantu barabura buri munsi. Uyu numwe gusa bari atwara abaguze ntiturababona. Abantu baraburirwa irengero buri munsi. Umutekano usuri hehe? Nk'umuntu asohoka agiye kugura telefone ntazataye. Uyu musore rwose ngo yitwa Rukundo Gakwandi Diogene, turamutabariza. Ejo bundi nababwiye umudamu witwa Mama Tete baje gusenyera inzu bikamurenga gatora amabuye akatera imodoka irimo n'abapolisi baje kumusenyera. Uwo mudamu ntituramenya uko byamugendekeye, ntituramenya rwose uko byamugendekeye. Ndagira ngo abafite amakuru rwose matugezeho mutubwire ibya Mama Tete uko byaje kugenda. Yakoraga ku kibuga cy'indege, ejo yateye abapolisi amabuye baje kumusenyera kubera ko byari byamurenze abona nta gisigaye. Turaza kubigaruka ibingibi. Yaba hari benshi batekereza ngo uyu mudamu ko bagira icyo bakora igihe bagiye kurengana, ibyerekeye ingoyi byashira vuba. Yego. Hanyuma hari abandi bantu nshaka hano, hari abandi bantu nshaka ndi gutumira ngo bazaze kuduha ubuhamya. Nizere ko nimba mbivuga muza gusinzira. Hari abantu babiri turi gushakisha rwose, bariho ndabizi. N'abantu babiri barokotse muri bwa butindi bw'ubuvumo bwo kuri Mahoko, mwarabyumvise. Ahantu inkotanyi zafashe abantu ibihumbi n'ibihumbi bazihungira mu buvumo, zirangije zishyiraho isima zirakotera, zimaze guteramo za stimu n'urusenda n'iki byose, zifungiramo abantu ibihumbi n'ibihumbagiza, ntawe uzamenya umubare w'abaguye muri buriya buvumo. Hari abantu rero babiri barokotse muri ubwo buvumo. Hari abantu babiri ndabizi neza, umwe mfite n'izina rye, barokotse ubuvumo bwo kuri Mahoko. Abo bantu bigeze gutanga ubuhamya mu ishyamba ryo muri Kongo, na Rwarakabije yarahari. Imbere ya Rwarakabije batanze ubuhamya ndabizi neza, narabimenye. Batanga ubuhamya, uwavugaga sinirwa mvuga izina rye wenda uretse ko nta nicyo bitwaye, ariko aranyumva aho ari, sizi igihugu arimo, ariko ariho. Ngo baryaga imibiri y'abo bantu bandi bapfuye. Abantu bose barapfuye, ibyo bihumbi n'ibihumbi harokokamo babiri gusa. Bakajya barya imibiri y'abantu yabuze aho ngaho, babaho ntibapfa, baza gusohokamo ku bwa Nyagasani, bazatwibwirira uko basohotse. Baryaga imibiri yabuze y'abantu bari kumwe, babaho babiri bo kubara inkuru, burya ntabapfira gushira koko. Muri buriya buvumo harokotse abantu babiri. Ndabahamagara rwose ngo niba banyumva bazaza no ku isi n'ijuru baduhe ubuhamya, babwira abanyarwanda uko byabagendekeye muri buriya buvumo bwo kuri Mahoko. Abarokotse ikigugu cyo kuri Mahoko rwose ndabinginze muzaza hano mubwira abanyarwanda uko byabagendekeye, nabo mwari kumwe uko byabagendekeye, nuko mwabashije kumara mw'icyo gihe cyose, nuko mwaje gusohoka kurya abantu. Sinzi niba muzatinyuka kubivuga, ariko ubwo buhamya n'ubundi mwarabutanze kuko ntako mwari kubaho. Mwarabutanze, icyo gihe mwabutanze na Rwarakabije ahari, bari mu Rwanda, we mu mutegetsi. Mwabutanze na Rwarakabije ahari, ntimuzatinye kubutanga. Rero ndabatumiye rwose, ndabatumiye muzaze, cyane cyane wowe wavuze icyo gihe, niba uhari rwose uzazuganiriza abanyarwanda. Mu gusoza amakuru hari abantu ngiye kuvuga, ariko nzabagarukaho, nzabakoraho ikiganiro kwabo. N'abantu bitwa abatayeri b'imuhanga, n'abantu badodaga bari bifite amamashini yabo, barakodesheje amazu hariya hitwa Igitarama. Muri ariya mazu barakodesha amazu y'ubucuruzi, bajyamo bakibikorera akazi kabo. Mbere na mbere bakodesha ayo mazu, barangije bikorera umurimo wabo.
haduka rero wa munyenda nini kabuhariwe itagira umupaka, sinzi ukuntu muzamushakira izina, uwitwa Colonel Dodo ngo agomba kuba afite inda ipima sinzi ari ibirometero bingahe, muzamushakira izina rimukwiye. Araduka ngo agiye kubakorera mu ishyirahamwe, aragenda arabafasha abafungiranye mu kazu kabo bariho amafaranga atagira ingano, ahombya ya mazu yose bakodeshaga, arayahombya, arangije nabo batayeri ntibahumeka kandi bagikora umurimo wabo uko bikwiriye, kandi ntibagura gutanga imisoro bayihawe Dodo uwo nguwo n'umunyenda kilometrike. Muzamushakira izina Colonel Dodo, ariko bamunyereka ko Colonel Dodo muzamumbwira azaze tuganire ku isi n'ijuru tubwire indaye uko ingana, niba ashobora kuyipima akamenya uko ingana, ararya bo mu Ruhengeri, ararya bo mu Gitarama, ararya b'i Kigali, simbisi. Hazaza dusobanura ibyo bari mu uwo muntu umunsi ubutegetsi bwahindutse, ntabwo bazamurutsa ibyo yariye, ariko azasobanura impamvu yakoraga gutyo, azavuga ibyo yakoze we n'umuryango we, bazasobanura impamvu baryaga abana b'abandi, impamvu baryaga abantu. Hari ukurya abantu se kurenza uko, ufasha abatayeri bari bibereyeho, ufasha amazu bakodeshaga, byose ukubise hanze kubera inda yawe yonyine. Colonel Dodo uzabisobanura. Icyo kibazo cy'imisoro mu gisoresha ari amazu, abo b'Igitarama rero, abo b'imuhanga cyangwa se Igitarama bari bafite amazu y'ubucuruzi bakodeshaga, abo batayeri baracyasorera ayo mazu kandi nta muntu urimo, inzu zirafunze, inzugi zirafunze, ariko baracyasorera ayo mazu nk'abasorera amazu y'ubucuruzi. Sasa abantu bazarenganya abandi bate muri Rwanda koko? Abantu bazarenganya abandi kugera ryari? Inzu barazigufungiye, bagukuriyemo abakiriya, bakwimya abakiriya, kandi ugakomeza ukazisorera. Ibi ngibi ni ibiki mwuka byara? Dodo Colonel Dodo, wowe uzasobanura byinshi, wowe komeza ubikore nyine, uracyafite igihe uzasora. Ibyo by'imisoro rero nabyo byateye akaduruvayo mu gihugu. Ndongera gushimira umuntu ubundi tutajyaga tujya imbizi, ariko maze iminsi mushimira kubera ibikorwa, witwa Marie Immaculée Ingabire muri Transparency International Rwanda. Nubundi nanjye kumubona ari gutera hejuru, abaza ariko iyi misoro yikuba gatatu ikikuba kandi muri iki gihugu bisobanura iki? Nyabone Immaculée Ingabire, komeza rwose, komeza ubarize icyo kibazo kibaza abanyarwanda. Umuntu arihereraga kuba imisoro kane, ugakuba umusoro w'ubutaka kane, ugakubita umusoro w'inzu itari gukora kane. Ubwo se ubukorera abanyarwanda kuko cyangwa abanyarwanda babaye iki? Inzu ifunze se barayisorera ugakuba inshuro enye. Ibyo bipimo nta biba ku isi. Ugakuba kane. Ubutaka se kagatanya umukecuru yateyeho insi nimwe, uragakuba kane se, noneho karimo zahabu hasi, byagenze gute? Abanyarwandakazi, iki kibazo cy'imisoro kigomba kuganirwaho, abategetsi bakagikuraho, batagikuraho namwe muzi ubwenge, namwe mugahaguruka, nta kundi byagenda. Iyi misoro yagombye gutuma mugumuka. Iyi misoro idashobotse, iyi misoro ikubye kangahe batabateguje, yagombye gutuma muhaguruka mukagumuka. Beza ko reka tubyihore tuzabigarukaho. Amakuru nabahaga nayo ngayo, ayerekeye akarere ndaza kuyagarukaho nyuma, ibyerekeye Burundi, ibyerekeye Kongo. Bushize n'abateguje nimufungura amaso murebe ibiri kuba iruhande rwanda, murebe ibiri kuba, muramenya ibigiye kuba mu Rwanda, kuko mu Rwanda hagiye kuba ibintu bikomeye cyane kandi n'impinduka ntabwo zizasiga u Rwanda. Rero turi mu rugendo rw'impinduramitegekere. Hari abantu bagira ngo ibyo bintu ni ibintu by'amagambo, mugiye kureba ibintu bigiye kuba mu Rwanda ry'impinduramitegekere. Ndasaba abanyarwanda kutigunga gusa ngo mwigungire mu gahinda, mu bwoba n'umujinya. Mufungure n'amaso murebe ibiri kuba iruhande rwanyu, ibindi biri guhinduka, kandi ibyo biri guhinduka birerekana ibigiye kuba mu Rwanda. Mu Rwanda rero impinduka ziri hafi, mutazikorewe n'abandi, kuko namwe mugomba kuzigiramo uruhare. Niyo mpamvu tukora ibi biganiro, tugomba kuzigiramo uruhare, tugomba guhaguruka tukamenya impinduka dushaka, ntizizatugwe hejuru tutabizi. Reka ntangirire rero icyo kiganiro ku gipimo, nk'uko nababwiye, igipimo cy'ukuri k'umunyapolitiki. Iki kiganiro narakibasezeranyije, ariko ntabwo ari ikiganiro kirekire, ni bya bindi bita inshoberamahanga za politiki. Ko hari abantu tuganira ngo padiri ngo urabeshya, ngo ugize gute, ngo ibyo uvuga. Umunyapolitiki mbere yo kuvuga ngo arabeshya, mwaba muzi ukuri kwe uko guteye k'umunyapolitiki. Politiki ntabwo ari science exacte, niko abazi ururimi rw'igifaransa bavuga. Ntabwo ari science exacte. Buri gihe uko umunyapolitiki avuga ukuri ntabwo ari kimwe n'uko umupadiri akuvuga, ntabwo ari kimwe n'uko muganga kuvuga, ntabwo ari kimwe n'uko umucuruzi akuvuga. Afite uko avuga ukuri kubera icyaba ari gushaka ni iki. Nibyo ngira ngo mbabwire none. Umunyapolitiki ntavuga ukuri nk'umunyamibare, ngo rimwe guteranya na rimwe se kuvuze ngo ni 5. Umunyapolitiki ashobora no kubivuga ko ari 5, kandi bikaba ari 5 koko, ariko mu mibare ya politiki. Ariko se iyo mibare ni mibi oya.
rero mubimenye ntabwo ari science exacte. Politiki ni uruhurirane rw'ubumenyi abantu bagomba kugira, ubumenyi bw'umuntu, ubumenyi bwa societe, ubumenyi bwa politiki, ubumenyi bw'iyobokamana, ubumenyi bwa filozofiya. Niyo umuntu yaba atarize ayo masomo yose, ariko kugira ngo ukore politiki hari icyo ugomba kubiziho, kugira ngo umenye kubara nyine, umenye gupima. Umenye gupima, politiki igira ibipimo byayo. Kubera ko twumvikanye ko taraya twihuguraho gato duhugurana cyangwa se twibukiranya, hari n'ababizi kundusha, ariko kubera ko ari bifite ijambo nyine ubwo nzajya ngira icyo mbivugaho kuko mbona ari ingenzi. Mubimenye none mufanye ko padre avuga ngo politike ntabwo ari science exacte, bishaka kuvuga iki? Bamwe batekereza ko abanyapolitiki ari abanyabinyoma, ko ukuri kwabo kose ari ukubeshya kubera ko batabishyikiriye. Aravuga ntibashyikire, batabishyikira akagira ngo ni ibinyoma. Ku buryo mu Kinyarwanda ndetse gukora politiki ari negative. Umuntu ukora politiki ni umunyakinyoma, ni igisambo, ni bene abo bagiye babona rimwe na rimwe cyangwa se kenshi simbizi, bakumva ari ibyo. Ku buryo gukora politiki rwose urijandika muri politiki, kwijandika muri politiki akumva ari. Nyamara nagira ngo nongere mbibutse ntabitinze rero ko gukora politiki no guharanira inyungu rusange, kandi inyungu rusange si benshi baziharanira. Abantu hari umugabo numvise watanze ikiganiro neza kuri radio, atanze ikiganiro neza kuri radio Inkingi, avuga ibyerekeye rubanda n'ibwami n'ingoma, uko ibwami baharaniraga ingoma, noneho ukuri kwa rubanda yo ntiharanira ingoma kuko ingoma atari yayo. Yabisobanuye neza cyane icyo kiganiro kiri kuri radio Inkingi. Numvise uwo mugabo agisobanura neza, muzakireba ibyo ngibyo byerekeye guharanira ingoma no kutayiharanira, uko rubanda yo yibereye mu nyungu zabo bwite, rubanda ibiri mu nyungu zayo, naho abanyapolitiki, naho abari ku ngoma bakagombye guharanira inyungu rusange. Nubwo rimwe na rimwe nyine ingoma nayo bishobora kugenda nabi, abantu bakita abanyapolitiki kandi bameze nka bari gushaka ingoma kubera inda zabo gusa. Nabyo bibaho, ariko sabo duhagararaho, sabo batuma politiki iba itunze ibihugu byose. Ntabwo twayica ngo tuyivuge nabi kubera ko hari bamwe babikora nabi gusa. Ahubwo twagombye kuvuga uko bikorwa nyine, kugira ngo n'abazaza na generation zizaza zige zimenya ko ari umwuga noble, ari umwuga muzima, ari ikintu bagombye gukora, guharanira inyungu z'abandi ukaba wabyitangira. Ni ubundi butungane, niko Papa Francis ajya avuga ngo nicyo kimenyetso cy'urukundo kiruta ikindi, gukora politiki cyane cyane muri iki gihe, aho ugenda bakakwica. Kandi bashobora kwigumira iwawe ukibera professeur, ukikorera akazi kawe, ukibera businessman, ntibakwica. None ugiye guharanira inyungu z'abandi, uhahuriyemo n'ababajura bagutsinzemo. Ni ubutungane bukomeye cyane. Nicyo kimenyetso cy'urukundo rwa kivandimwe kiruta ibindi, gukora umwuga wa politiki. Ni Francis wabivuga, ntabwo ari njyewe. Ibyo rero byo kuvuga ngo abanyapolitiki barabeshya nyine, rimwe na rimwe biba bifite icyo bisobanura nabwo. Kubera iki? Icyambere no kwa abanyapolitiki bahora mu mishinga. Imvugo ya politiki si ukuvuga ibiriho, ibyo ndeba hano mu muhanda, ibyo ndeba ku Rwanda ngo nabibonye ngo ari umuhanda hari, ibyo ntabwo ari politiki. Ibyo ngibyo politiki ni ukuvuga ngo ubuse u Rwanda rwatera imbere gute kurushaho, ubuse bari abantu bari mu bukene batera imbere gute kurushaho, babuvamo gute? Uyu mwiryane waje abantu bagahora mu mishinga uko u Rwanda rwakagombye kuba rumeze. Umunyapolitiki ntareba u Rwanda uko ruri gusa, areba uko rwakagombye kuba rumeze, la cité idéale, akaba ari byo aharanira. Umuntu birebera biriho gusa ngo hari umuhanda, ngo hari ntawo uhari, akarekeraho ntabwo ari umunyapolitiki. Oya, byagombye kuba bimeze gute, byakagombye kugenda gute? Aha ni naho umuntu yagiye kwiyamamaza, tuvuge ari muri campagne électorale, abwira abantu ibyo we yumva yifuza gukora. Dore ngiye u Rwanda uko narugenza. Ubu nanjye ningera muri campagne zababwira uko nyine na Jean Paul dufatanyije uko twifuza ko u Rwanda twarugenza, uko abanyarwanda baba, tukabivuga tukabishushanya neza. Jean Paul azavuga ngo gukora unugucora, nibura ugakora igishushanyo, dore uko twifuza rwaba rumeze neza nyine. Noneho mukaduha manda y'imyaka 5, twavuga ko tuzabakorera imihanda 100. Wenda imyaka 5 twashikanye mu buyobozi, tugasanga ibintu biragoye, tugasanga abakagame by'amafaranga barayamaze, tugasanga ahubwo turimo nk'amadeni. Ya myaka 5 tukayimara turi guhoma intobo. Twagira amahirwe kuri ya mihanda 100 twubatse, twavuze ko tuzubaka, tukubaho kako 30. Abajya kwiyamamaza bazavuga ati abantu baranababeshyi. Abantu bavuga ko bazoka imihanda 100 none bubatse 30 gusa. Ubwo se ntibababeshye? Niko bavuga, ariko ntago ari ikinyoma, ntago babeshye. Hagati y'u Rwanda uko rwagombye kuba rumeze nuko ruri, intera ishobora kuba ndende. Hagati y'ibyo mwifuza gukora n'ibyo mushoboye gukora, intera ishobora kuba ndende, ariko nibi bihindura ikinyoma. Ntabwo ari ikinyoma. Mu mibare ya politiki hari icyo mwamwagezeho. Nanone ariko hari imibare abantu bagomba kwitondera.
mbere ko mbabwira iyo mibare hari umugabo witavye Imana n'urwenya numvise ejo bundi ndaseka ndatembagara uno mugabo witavye Imana noneho aragenda akomanga ku muryango w'ijuru. Petero aramubwira ati hano rero hari ahantu habiri ushobora kujya mu ijuru cyangwa mu muriro wihitiremo. Mugabo aramubwira ati gusa ndahita mundi jya mu muriro urebe winjire no mu ijuru urebe hanyuma wowe wihitiremo. Umugabo ati ndabyemeye rwose ndabyemeye 100%. Baramukingura arimanukiye atereka mbere mu muriro utazima. Agiye ashyitse yasanga abakope bose abantu babanaga b'inshuti ze abo basangiraga bameze neza bari mu munsi mukuru bari kunywa champagne ibintu byakomeye. Atani mu muriro ko nta muriro mbona susabira. Arebye kuri shitani andi yobora isanga yambaye karuvati nziza yambaye iby'umunsi mukuru imeze neza cyane. Atani ho mu muriro baramuga atani mu muriro. Aragenda atereka nje kurana no mu ijuru uko bimeze. Sawa agenda. Ageze mu ijuru asanga umubyeyi Bikira Mariya asanga Yezu asanga abakizita bo ngabo asanga batagatifu bose bari mu munsi mukuru bari kuririmba urukundo ni rwose bintu bimeze neza cyane nabyo n'uburyoshye. Ahubwo atani mu ijuru atani mu ijuru. Atumva rero ati ngereranyije ijuru n'umuriro ndabona byose ari byiza ariko mu muriro bafite icyo barushana abakope banje bose niyo bibereye kandi bari kunywa champagne. Atubwo niho mvisemo ngiyeyo. Nuko arongera afashe inzira asubiyeyo agikingura agiye kubona agikingura bakimukingura ngo yinjire ya ubushuye buhita bumukubita hasi umuriro uri gusabira. Arebye ashitana abona umurizo wayo uragera nkiri abona amahembe. Arebye bagenzi basanga reka barahiye barakongotse. Ati nonse ko ibingi batari byo mwanyeretse. Ati karibu wowe. Ati karibu injira. Ati nonse ko kimubeshye ntabwo tubeshye. Cyagihe twari turi mu matora. Wa munsi waje turi muri campagne electorale twari turi mu matora nyine. Tuzaba ari kugira ngo tubigenze gute. Twari turi mu matora twari turi muri campagne. Umugabo wari bayigumiye mu muriro kutabimenye. Abantu bari mu matora bari muri campagne hari igihe berekana uruhande rwiza nyine rutanariho rutanameze neza cyane. Bibaho. Ubwo n'urwenya ntimurufate nirwo rutuma bavuga ngo abanyapolitiki barabeshya ariko mu by'ukuri nuko mu gihe cyo kwiyamamaza umuntu avuga ibyiza. Nta muntu uvuga atazabakubita nzabamara. Yavuze ari kwiyamamaza amajwi yayabona. Wese wajya kurambagiza umukobwa ukamubwira ati dore amajigo yawe. Dore amenyo. Ngo uti maso y'inyana umubwira uti dore utwo twinyo twawe nubwo uko dupanze harimo umwanya ukabivuga neza. Ntagara kubeshya umukobwa agasore katiyaze ntikarongora inkumi ariko mu bya politiki ho ni urundi rwego ngira ngo mwumve uko kuri. Ntago ari ibinyoma nuko kugira ngo uhagurutse abantu mwubaka igihugu ugomba kubifite imishinga igaragara kandi yabagira akamaro. Kutayigeraho yose si cyo kibazo. Ikingenzi no kugira igikorwa. Niba nabasezeranyije imihanda 100 nkubaka 30 mba hari cyo mba nakoze. Fa kuba ntasesaguye iby'igihugu gusa. Abakurikiye bazakomeze cyangwa se nimumvi n'Imana nkomeze nubake n'indi. Kuko igipimo kiba kiri hejuru cyane. Aho rero mukagomba kuyitondera cyane dore ukuri k'umunyapolitiki kuraje. Ukuri k'umunyapolitiki ntago ari 100%. Ntago ari 100%. Ukuri k'umunyapolitiki ni 51%. Umunyapolitiki yagize 51% aba yatsinze ibizami byose yabirangiye 51%. Uwo mubare twavuze ko none tujya mu mibare. Umunyapolitiki atsinda kuri 51% bishaka kuvuga iki? 51% no kuvuga ko ubwira abaturage bose b'igihugu. Mu Rwanda turi miliyoni 12. Tuvuge ko hari miliyoni 9 z'abantu bakuru. Ubabwiye miliyoni 9. Miliyoni 4 n'igice birenzeho bakeya. Miliyoni 4 ni 300 bakakumva. Bakagushyigikira. Barabyarangiye. Ni ukuvuga baragutora amatora yose muratsinda. Ibyemezo byose niba ufite 51% mu nteko ishinga amategeko ibyemezo byose murabitambutsa mukabura igihugu. Ukuri k'umunyapolitiki gupimirwa mbere na mbere so kuba kutazamuka mu kugera hejuru kuri 51%. 51% yo bifatika ibyo uvuga aba ari ikintu gikomeye cyane. Babandi ba science exacte rero baravuga ngo ntabwo ari 100% ngo buriya ngo wabyi oya siko bimeze 51%. Ibanga ririmo niriye 51% mu buryo abaturage nizo ngufu zishobora guhindura ibintu byose mu gihugu. 51% yo babashije kumva ibintu byose birahinduka mu gihugu. Igitangaje no kwa 49 basigaye bavuze induru cyane ku buryo ushaka kugira ngo ibintu byacitse. Umunyapolitiki ntakangwa n'induru, umunyapolitiki akangwa n'ingufu za 51% niza abashaka iyo ziharani ukazigeraho
ubu nzi neza ko abantu 51% mu banyarwanda banyumva bakanshyigikira bagashyigikira guverinoma y'u Rwanda iri mu buhungiro, ibyo mushaka byose twazabibageza, iby'ingenzi twazabibageza 51% muyifata. Abazima bwa ngo babwira byo impinduka ziri mu karere muri Kongo uko bimeze. Bafite perezida witwa Tshisekedi, yasimbuye witwa Kabila. Kabila yavuye ku butegetsi ariko yari agifite ingufu zose za politiki, kuko mu nteko ishinga amategeko bafatirwa ibyemezo yari afite majorite, yari afite abarenze 51%. Kabila ibye nako Tshisekedi ibyemezo bye byose ntibitambuke, ntiyagire igitambuka, ahubwo ntiyashobora kuguverina igihugu, ntiyashobora kukiyobora kubera ko ububasha bwose bwari buri ku rundi ruhande rw'abavuye ku butegetsi, ariko bakina bufite. Mwabonye ibyabaye, bari kurwana ejo bundi, bararwanye mu nteko ishinga amategeko, bafata intebe bahonda naho barakubitana, polisi irahurura. Kubera iki? Perezida ari kuvuga ati nimutanshyigikira 51% ntacyo maze, ntacyo nzabamarira, nta cyemezo nshobora gufata cyayobora igihugu. Ubu rero byahindutse, ejo baratoye, abari kwa Kabila bagiye kwa Tshisekedi, 51% yabarengeje cyane, kuko yagize abadepite barenga 280 kuri 480, no kuvuga kuri 800. Yego ubwo yarengeje cyane. Ubu rero agiye kuyobora igihugu, yafashe ubutegetsi. Kubera iki? 51% yayirengeje ntayo yarafite. Ariko nkiri kuri ibyo, niba muri Kongo Kinshasa abantu batangiye kwivumbura, abaturage batangiye gufata ubutegetsi, abari baravuye ku butegetsi ariko bagifite ubuyobozi bwose bakaba bari kububambura, mumenye ko impinduka mu karere zaje. Nigeze kubibabwira mu minsi ishize, kuba Kinshasa bari kuvuga ko bazashyiraho rwa rukiko rucira imanza abakoze ibyaha muri Kongo barya muri raporo mapingi, nuko bazi neza ko perezida w'u Rwanda witwaga Paul Kagame atakibaho. Ntabyumvise, nuko bazi ko atakibaho. Zirampinduka zishoboka, Kabila mu kandi kanya asigaranye inzira ebyiri gusa. Reka mbibabwire hakiri kare muzabirebe. Kabila arahitamo guhunga, yigendere mu kindi gihugu, yiturize, bamureke. Iyo ni inzira ya mbere. Iya kabiri arahitamo kuguma mu gihugu, bateza akavuyo, bamufate, bamufunga ubuzima bwose cyangwa nahagwe. Mureke murarebe, kuko abaturage bahinduye ibintu. Perezida Kabila ntacyo dupfa, ni mwene wabo na Kabarebe, Kabarebe ntacyo bari gukora ngo bamutabare, bishaka kuvuga ko nta n'ingufu bakifitiye. Kabarebe nta ngufu mugifite, Kabila ntabwo mwishwa wawe, ntabwo uri mu mutabara, ariko uri mwishwa wawe cyane mubyara wawe, ntabwo mbizira. Dore Kabila baramunigira hariya, mwamugiriye inama kwigendera. Kabila mwamubwiye akigendera hakiri kare. Tshisekedi yafashe ubutegetsi, uriya no mugabo ugenda buhoro buhoro, ariko riravugira abanyakongo, ari mu murongo wase yafashe, yaranje gufata inteko ishinga amategeko, yaranje gufata cour constitutionnelle. Ntacyo muri gukora mu byo gutabira barakabira. Kabila se mutabara mwibiki, ntagatiri ku butegetsi nabure kure nyine, nibyo nta bindi. Abaturage bafashe ubutegetsi, kuba bari kubikora kuriya muri Kongo birashaka kuvuga ko impinduka ziraje mu Rwanda. Nigeze kubabwira mwebwe bakabarebe n'abandi mukorana aho ngaho, kana agatsiko katava kwizima, mwaretse tukaganira hakiri kare ko bagiye kubatoragura nk'abatora ibihumyo mu ishyamba mu minsi iri imbere. Reka murebe ibyemezo biri gufatwa mu karere, ejo bundi barabacakira mwese umwe muyoberwa uko byabagendekeye. Muzahungira imbeze, muzahungira muri Kongo, muzahungira i Burundi se? I Burundi byagenze gute? I Burundi mwateje akavuyo, muteza umutekano muke, mugira mute. Ejo bundi Loni nta binyoma by'i Rwanda bikiriho, yavuze ko u Burundi buri gutera imbere, ibukura kuri liste y'ibihugu igomba kugenzura buri munsi. Inkunga zose zari zarahagaritswe zigiye kongera kugaruka i Burundi. U Burundi bemeje, Loni yemeje ko bari gutera imbere. Ureke wa mukardinali uvuga ngo ibibazo nta biri mu Rwanda, ngo biri mu Burundi n'ahandi. Ibihugu bindi biri gutera imbere, biri kwivugurura. U Burundi ejo bundi imishinga yose murajya kubona ari kwigendera. Iwacu hazi iki? Kujya gutoragura abiryamiye inyuma y'intare yapfuye. Umwe muzabakizwa n'iki? Reka urukiko barushireho, ntabwo ari cyo ruzacira urubanza. Babarebe ni we wa mbere, ni we wabaye chef d'état major hakurya hariya guca abantu. Ariko ubundi ntabwo nubwo umwanzi wanjye wowe, ubundi twanaganira. Kabarebe wowe tuzabivuganaho. Ariko abo abandi bo mu gatsiko bari hafi aho ngaho, mwagiye inama mukaduhamagara tukicara tukaganira, turatekerereza igihugu cyacu. Batarabafata bazabafata murabeshya. Impinduka zaje ntimugishoboye no gutabara Kabila koko. Kabila cyakora mumugira inama, Kabarebe mu telefone umubwira uti shara wakwe mwaka w'akarindwi ko amafaranga atari yubuze, saba imbabazi Tshisekedi, umubwira kureke n'umuryango wawe murebye ahantu mwigendeye mujye kwikora business, murayikunda cyane, mureke Kongo abanyekongo bayobore, nta bindi. Abanyekongo bari kumwe na Tshisekedi, manda ye 51% yarangije kuyigira, ubwo ngubwo nyine agiye kuyobora. Mumugira inama, reba aho bayigendeye, ariko yarayoboye, yarakize, yarakungahaye, arashaka iki kindi? Ibyo yazahuye agenda vyirire, banza batazabe mwaka niyitwara neza. Abaturage 51% mu yumva imibare y'abanyapolitiki. Tshisekedi yarabyitondeye, arabibara, yatangiranye ubusa neza, none 51% yarangije kuyigeraho. Reka rero urebe
abadepite bakabira bakubitiwe mu nteko bashaka kurwana bashaka kuzana umutekano muke none ntibatsinzwe uwayoboraga wa mudamu wayoboraga inteko ishinga amategeko bamwirukanye yavuye bamutoye biro bayikuyeho yari ishyigikiye Kabila abaturage ingufu z'abaturage ariko mwibuke Kongo kwivugurura turayishyigikiye ko yivugurura ariko nkuko perezida yabivuze ejo bundi muri rya jambo rye perezida Tshisekedi ashyigikiye ko urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ku byaha byakorewe muri Kongo rujyaho urwo rukiko niba ruzacira urubanza Paul Kagame n'abambari be abanyarwanda mbere na mbere muri kubona hano ibintu barabatoragura umwe ibyo muri gukorera abanyarwanda muzabyishyura mwacishije make mukabanira abanyarwanda neza mwatuje icyambere mumaze muvye ko perezida Paul Kagame yapfuye atagihari ntagishoboye kuyobora hajyeho ubuyobozi u Rwanda rugira ubuyobozi bazabafata mwebwe nta n'ubuyobozi buriho nta nubavugira nta nubadefana kandi nyamara ibyo twabishobora twagira uko twihagararaho nk'abanyarwanda tukumvikana n'abavandimwe bo muri Kongo tugashaka ibibazo ibyo ari byo tugashaka n'ibisubizo twicaye tukaganira tukavugana mu abagabo doraho nibereye reka twikomereze icyo navuga rero kindi kuri ibi by'ingufu kuri umunyapolitiki ntakanga urusaku no kuduhira kuri ku ruhande iyo azi neza ko 51% by'abenegihugu bamwumva bariya 49 bafite uburenganzira bwo kuvuga ibyo batekereza ariko ntibakanga nyine abafite gahunda abanyarwandakazi ntimuzategereze ko abantu bagomba kumvikana 100% kugira ngo bahindure ibintu muri politiki 51% barahagije ngo ibintu babihindure igihe bakiri 51 bashobora no kuyobora imyaka 70 ingahe bapfa kuba bari gukorera abaturage neza kuko niba tabakorera neza 51% ntibazongera kubashyigikira 51% birahagije gusa baringa ishobora kuyobora nibyo twavuga ngo turaganira ku ngufu z'abaringa ushobora kuba wowe nta na 20% by'abaturage ufite ariko ukayobora kubera iki ko nta ngufu wagombye kugira zo kuyobora igihugu udafite 51% z'abaturage bagushikiye ariko ushobora kuyoboza abaringa bura rero abanyarwanda byose ni kwemera abaringa kadahumeka murayizi kadahumeka ni bya bintu hari ukuntu inyoni zikunda kurya imyaka bakagenda bagafata ikintu kimeze nk'umuntu bakakimanika ku giti mu myaka inyoni zayikubita amaso zikirukangira ati baratumaze iyo yitwa kadahumeka cyangwa abaringa inyoni zikikangana cyangwa se abana bato bakunda kurira nijoro bakavuga ati hehehe wongere akavumbura amashyiga karakurya karakujyana umwana agahita ati kavumbura amashyiga agakuraze ko kavumbura amashyiga ari ikintu cya hatari kiri buze kumujyana agaceceka dakiryamye akavumbura amashyiga ntaho agakira bana yanjye habaho igihe abantu bayoboza akavumbura amashyiga bakayobora igihugu neza imyaka n'inyana ingufu z'abaringa zishobora kuba 100% igihe abaturage bavyemera ko ako kavumbura amashyiga gashobora kubajyana ko kadahumeka ihari yabagirira nabi ntibamenye ko ari kadahumeka ariko inyoni harigeze runguruka kadahumeka ni cya kintu nyine kiba kiri mu murima kimeze nk'umuntu bakabona ko nta muntu urimo noneho zikagihagararaho ndetse zikanakitumaho cya kadahumeka murabona inyoni ziragaza zikanayitumaho rwose kugira ngo zireke ko ari kadahumeka mu bihugu rero bibaho kandi bavumbura ko abantu babayobora za kadahumeka ko nta kigenda ko nta n'ingufu bifitiye kubatumura rero ni nk'aka kanya u Rwanda rubibona kadahumeka rubibona kavumbura amashyiga abantu babumvishije ko abaturage nta gaciro bafite na busa ko bahagurutse ntacyo bagiraho babarasa bose bakabarangiza abaturage batatwashira koko bakarasa umwe bakarasa babiri bakarasa abandi bakavuga tuzi ko barasha umuntu apfa koko nibyo nyine arapfa none ise ko barashuma tibura duhagurutse turi 2020 tibura baturase bakaturangiza ibyo byo ntabyo murabona bararasa umwe nyine ejo umudamu baje kumusenyera inzu kabera ko ari umwe atuyitabazi buye nyine atera abantu amubuye baramujyana baramutamba ntawuzi niba kinariho geneye amakuru ye ariko abantu igihumbi bahagurutse bati ntabwo inzu zacu muzikoraho uwahekwaga yakwigenza uwo polisi uwo colonel wonde yasubira inyuma akabanza akitura hasi akabanza agatekereza niba ari buze abantu igihumbi abandi ibihumbi bibiri abandi ibihumbi bitatu bahagurutse bati inzu zacu ntimuzikoraho niho mwareba ko mwayoborwaga na kadahumeka ariko yifitiye amayeri yayo kubakanga nyine kugira ngo mumenye ko ishoboye byose nyireka mbabwire abanyarwanda urwo Rwanda mushatse kurubohora nabahaye iminsi 8 nayo ni myinshi ndaza kubibabwira mu kanya mu ngufu za rubanda nayo ni myinshi muyobowe na kadahumeka igendera sumwe karasa babiri karasanga ingahe ikabibutsa ibyabaye mu gihe cy'intambara aho bicaga abantu nyine mu buryo bw'ubugome ejo Jean Paul ari byatubwiye ariko ari nabandi bari bahanganye nabo bisha abantu barabamara icyo gihe mu bihe by'intambara na midugararo byo birumvikana abantu barahagwa
kuko abaturage ntibashobora kwisuganya ngo bagire ingufu zabo ziba zabaye zero. Ariko igihugu kiyoborwa mu Rwanda ruyoborwa na Kadahumeka. Noneho perezida napfuye, noneho nta nubwo ari na Kadahumeka, ni buri ni umurambo, sinzi niba bataranawushyinguye mukabutanabizi. Nubwo baramushyinguye kera, ejo bundi bazafata isanduku bakubitemo imbwa babonye bari kushyingura, tubere ko bashyinguye perezida. Cyangwa barebe wundi udashobotse bita ko adashobotse, barebe uwo bagaye bamushyiremo bajye gushyingura. Nta perezida mugifite. Ariko nimwe muko ibintu bigeze kubabwira byabaye muri Espagne, umugabo witwa Franco arapfa, abasirikare b'inyenyeri 5 cyangwa aratumara. Barakabata ko perezida tutakimubona. Ubu kuko bimeze gute? Ko perezida tutakimubona, ubu ngubu byifashe bite? Murakomanga iwiwe barabashahura. Kada baratinya bati buri aracyahumeka, bagiye kure bashize umuntu yarashangutse kera, none batangagiza kuri radio ko bakoze kudeta umuntu yarapfuye kera batarabimenye. Na Staline ngo nuko yapfuye, na Staline yarapfuye kubera ko bamutinyaga. Nta uzi umunsi n'itariki Staline yapfiriye, muzabirebe mu bitabo by'amateka mu mbwira itariki yapfiriye, nta uyizi. Kubera iki yari umunyagitugu akabakanga, n'abasirikare be n'abaganga be bose baratinya, n'abaganga bagatinya kwinjirayo. Bashika bakabeshya ngo bamubonye kandi batamubonye. Bagiye kumureba hashize iminsi, bagiye kureba basaba umugabo yarashangutse kera. Staline wawe waraga Urusiya, URSS yarapfuye. Nikose uwi wacu nawe niko bigenze se. Bakabarebe baricaye aho ngaho, babandi nigeze kwifatira ku gahanga Dani Munyuza, ariko Dani Munyuza ngo banza wararize ngo ntabwo ari we nagombye gutuka wenyine, ngo banza nawe ukabirije di. Ngo banza nawe uhabwa amategeko n'abandi nabawiri n'abandi, ngo kuki ntabavuga abo message yangezeho. Ntabwo nzongera kukuvuga vuba, ariko nawe urekera mu ngeso mbi nyine. Urekera aho ntuzongere kuzirika ubugabo ngo ushire ku modoka, ubirekera aho ntabwo nzongera kukuvuga. Ubyihorere. Ariko uzabibazwa nyine waziritse benshi harimo na Kizito. Ariko ntabwo nzongera kukuvuga ngo ntabwo ari wowe wenyine, wowe wabonaga perezida kabiri ku munsi umubwira amakuru. Ubu umubona kangahe? Umaze amezi 6 utabona umuntu mwabonanaga kabiri mu munsi, umuha briefing yuko umutekano wifashe niwe warushinzwe na Nsenyo. Umaze amezi 6 7 8 9 utarabonana na perezida, wowe ugakomeza utinya Kadahumeka mbwira hari ubwo si iri hehe? Ntabwo babonanaga kabiri mu munsi, rimwe mu munsi cyangwa kabiri ndetse na gatatu rimwe na rimwe, muri kumubwira abo wishe nabo waziritse ku modoka. Ameza nka harashize utamubona, se wazafasha ijambo ukizara ku isi n'ijuru tukiganirira, uzambwire ko wamubonye noneho turebe. Bagabo bayoborwa na Kadahumeka, umuntu yababwiye ko murimbwa, ko mudashobora gukora kudeta, ko nta kintu mushoboye, none yarapfuye, ntimushobora gukubita umurambo nibura. Hari umugabo w'Icyangugu, reka nivugire Cyangugu, reka nivugire Bushimiwe wacu, wamanutse. Abazungu bari barogogoje abantu hariya, nyine abazungu bo muri Kongo hariya n'Icyangugu bari barogogoje abantu. Buke yagiye kubona abona Rusizi jugunya umuzungu hanze, umurambo kwa afata inkoni, ajya kuri wa murambo w'ubuzungu, ntuzongere avuna umuheto, umurambo arawukubita, abagabo barasamura, imbwa ziragwira kuko wowe gukubita umurambo ugusa gukubita kugira ngo bigende gutata. Tingiwe niwe nshoboye, namwe muzagenda mukubita umuzima. Mwebwe ba general b'u Rwanda mwana no gukubita umurambo nibura bite byanyu, mwebwe bite reka abakongomani bazabafata mushinze amatwi umutegereje ko umurambo uzaza kubatabara, reka bazabacakire mureba kubera ibya mwakoze. Ntabwo umurambo ugishoboye kubayobora, dore hasigayeho perezida umwe gusa, nako turi babiri, kuko na mugenzi wanjye witwa Barafinda namwemera cyane, nibura we avuga ko ari perezida nyaperezida ari aho ngaho, mwaramuziritse mu mutera imiti mugira gute, mwimenye mumureke yibereho. Ariko twe turacyari dufite guverinoma y'u Rwanda iri mu buhungiro, guverinoma y'u Rwanda biri mu buhungiro, kuko iyo mu Rwanda umukuru wawe yarapfuye n'umwana bivuze. Mwana rero no kubitangaza, reka baze babafata abakongomani, uretse ko abanyarwanda bazabifatira n'abakongomani bataraza. Nimushobora gushyira mu gaciro, niba umuntu bamwe ngo arahari, mu kandi kanya wabazamukana ngo ararwaye cyane, umuntu ararwaye mu kanya bamutweretse ari umusore mu itekinika, muzavuga ko tutabibabwiye koko ko umuntu byarangiye kandi dufite amakuru. Ntabwo ari ibitekerezo bya Padiri Thomas, uwo muntu ntawuhari. Uwo bababwira ngo wihishe mu makanzu ya karidinali, uwo nyine yigumire mu makanzu ya karidinali ntacyo bitwaye, yigumire bajye yihisha abaturage yihishe mu makanzu ya karidinali. Uwo niwe wayobora u Rwanda, bagiye kubafata muzihisha mwese mu makanzu ya karidinali, karidinali azabashobora. Aritone nawe atazafatanwa namwe niba mugomba kwihisha mu makanzu ya karidinali.
yo baringa muyobowe na baringa abanyarwandakazi kubera ko mubyemera ko baringa hari ntasigara umuntu umwe gusa uvuga ngo yatera ibuye ngo abapolisi n'utera ibuye abapolisi uri umwe baragushahura ariko abanyarwandakazi mwisuganye ingufu za rubanda rero nizo tugiye kuvuga ingufu za rubanda ziriho ingufu za rubanda zihora ari 100%, nta muntu utsinda rubanda awubaho yo rubanda. Ikibazo cya rubanda ni kimwe gusa, ikibazo cya rubanda ni kimwe, iyo batari la conscience n'est pas réveillée, ne se réveille pas encore, mais quand la conscience se réveille, iyo umutima nama uri gukora y'ubwenge bwarangije kumva ko muyobowe n'abaringa, very good, ubwo ibintu biba byahindutse nabiri. Ingufu za rubanda zihora ari 100%. Ikibazo gusa ni igihe nuko bisaba kantu kamwe ariko k'ingenzi kugira ngo izo ngufu 100% zitsinde ibifaru byose babazana abanyagitugu. Hari akantu kamwe bisaba ka operation kamwe gakomeye cyane ariko k'ingenzi. Ako ka operation nuko mwishyira hamwe mugahagurukira rimwe, kandi mutegereze ngo muzahaguruka ko abanyarwanda ngo miliyoni 12 bahagurutse. Oya, mu mudugudu 100% no mudugudu wose 51% y'umudugudu irahagije. Mu kagari mwitegereze 100% y'akagari, 51% y'akagari irahagije. Mu murenge mwitegereza ngo umurenge wose uzahaguruka, 51% y'umurenge irahagije. Mu karere 51% gusa, abo 49 ari mu bihore bigumira iwabo cyangwa byo gushyigikira agatsiko, 51% murahagije. Muhaguruke. Niba muri kumwe muri 10 mukabona 6 barabyemera, are mukomeze urugendo. Niba muri gutekereza igitekerezo muri 10 6 bakacyemeza, mukomeze urugendo. Wenda birashaka kuvuga ko no mu gihugu hose hari 60% yabashyigikira. Ni ivyo nta bindi. Ariko akarengane mukorerwa karakabije karenze urugero. Akarengane mukorerwa karenze urugero. Abantu barabakoresha nk'abakoresha umwanda. Munaraje afunza amazu y'abantu ngo ni koloneli Dodo, koloneli wa wapi, koloneli Nyabacyungu. Afasha abantu ngo abakoreye ngo amashyirahamwe. Jean Paul yahoze atubwira bimwe muri ibyo. Nukubarya gusa, kubaca amafaranga ya buri munsi bakorera. Ubucakara bwaragarutse mu Rwanda. Ubucakara, esclavagisme yaragarutse mu Rwanda. Korera abantu b'indadende ngabo ba Dodo, baturage mukorera Dodo, ari abamotari, ari abamatagisi, ari abo batayeri, mwavudukanye uwo muginga. Navuze ko nazongera gutukana batazababuntukana nkakambikana. Oya, ntaga ari umuginga. Muvudukane Dodo, mubwire muti ntago turabagaragu bawe, maze murebe uko bigenda. Mwirumire mu rugo mwangiye gukora nibura n'umunsi ko ari we mukorera. Mu mwange mu byambye, ariko si Dodo gusa, n'ibindi biteye bityo byo kubarya. Mukoza amashyira hamwe, nimushobora gucuruza ibicuruzwa byanyu, muracururiza rubanda, muracururiza abo ngabo. Pourquoi? Nimwisuganye mugari, nimubona muri 6 ku 10 mufata icyemezo, maze turebe. Barabarasa gute? Nuko mutabizi nyine ingufu. Hari ibintu bitatu, ibyo ni Bibiliya umwana w'umuntu adashobora guhagarika. Umukobwa wazinduki, umukobwa ashatse kurongorwa, nyina na se mwakubita mwazirika mwagira ngo ararongorwa ni hahandi, arabatoroka akagenda. Imvura y'amahindu yazindukiye kugwa nta wihagarika. Mushaka gukora inama ya guverinoma ngo mushyire ibifaru hariya ngo murayirasa, imvura iragwa byanze bikunze. Abaturage bahagurukiye gukora revolution, wazana ibifaru, wazana indege barayikora, ahubwo wambera ava amaraso agahumurira abandi, urugendo bakarukomeza n'ibifaru bakabishyiraho umuriro. Abanyarwandakazi, igihe cy'urugendo rw'impindura mitegekere kirenda gusozwa. Ni ngombwa ko muhaguruka mukareka gukomeza gupfa mubona mureba babahamba mureba. Igihe kirageze ntibishoboka. Igihe kirageze mureke ubwoba, mureke gutinya kadahumeka. Iwacu hariya nari ntuye kuri Nzaha kuri Kigenge, ahantu hari umwonga twarega tunyuramo tugiye nko kwishuri cyangwa se tugiye ahandi hantu. Nunyura gusa kumene haba ibisigo shaka ibinyagasi, ibihumye. Biragufata biragukubitirayo hariya. Saa 12 sinashobora kwirenza ntarata. Kubera ko nyine hari ibyo binyagasi nyine ibyo bisigo byari kugukubita saa 12 bigatuma tugira discipline byo cyakora. Ariko twarabyemeraga ko ibyo bisigo bihari. Kunyura iruhande rw'amarimbi saa 12. Marimbi reka mu bihumbi biragufata. Nyine niba wemera ko ibihumbi byagufata nyine nta guhanyuraho hano. Politiki babashyize mu mutwe imeze nk'iyo yo gutinya ibihumbi, gutinya zakadahumeka gusa. Ngo mutwara sibo rwose ngo yakwica umuntu. Ngo mu mudugudu na mutekano ngo buriya ngo baratugenzura ngo ahantu hose ngo baratuneka, ngo mu ngono zacu baremamo, ngo no mu mitima yacu ngo niyo tutavuze ngo baba tureba ngo no mu mitwe. Byo kwemerera zakadahumeka n'ibisigo. Mwamufashe si uwo mutwara sibo.
ubu na mudugudu mukamukosora mukareba ko hari icyo mu ntacyo cyane ariko barenganya ntimukagire umurenganya cyane ariko barenganya arashaka kwambura ibitari ibye kubera iki se agomba gutungwa n'ibitari ibye yakoze we nta maboko agira we n'umugore we n'abana be gitifu w'akagari arashaka kwambura ibyawe bitari ibye arakubuza gukoresha ishyamba ryawe arakubuza kubera iki se we yakoresha amaboko ye ubu ngubu noneho byacitse kubera ibyiciro by'ubudehe babogogoje murariha amafaranga mu gitondo saa 6 nijoro ngo kugira ngo babashe muri kiriya cyiciro cy'amafuti gusa cyo kubatagangaza amafaranga mwatanze amatungo mwagurishije ngo mujye mu byiciro by'abajura ngo byitwa ibyiciro by'ubudehe igihe kirageze ibyo byiciro by'ubudehe byose mu kubitaha ntibizongera kubaho ikindi ubutegetsi nibuhinduka abo bambuye amasambu muzayasubirana yose abo bambuye amazu yabo niba kiri muzayasubirana abo bambuye ibibanza muzabisubirana kuko abo babitwaye bazakurikirana ibyo se ubutabera mwebwe bari kwambura amasambu mugumane ibyangombwa byanyu ntimubibahe mwebwe bari gusengera amazu ni leta iri kubikora indi leta izabishyura ariko mugumane ibyangombwa byanyu mubyibikeho mugakariso ubyibikeho ibimenyetso byose ushobora kugira byo kuba kwambura ibintu byawe ubyibikeho nejo buri bazabisubiza leta irakomeza abanyagitugu bazavaho bagenda ejo bundi barabatoragura bose buri turareba leta irakomeza ubyibikeho ibyangombwa by'imitungo yawe bakwambuye ni nayo mpamvu nabo ngabo baza kubagirira nabi abo ngabo baza kubakubita abo ngabo baza kubambura abo ngabo baza gufata abagore batarababo ku ngufu mu majoro nimushobora kubafata agafoto gafate mukabike kure nimushobora kubona akamenyetso n'amazina mu byandike ahantu mukomeze mwizera ariko ibintu bigiye guhinduka bikora mubyibikeho abo bantu ariko bazabibazwa kugira ngo imitungo bayijyana muri Panama bayijyana mu Busuwisi izagaruka mu Rwanda ibyo bibakanje ariko nta muntu nabonye niyo yaba afite indineze gute nk'iya Dodo warya miliyoni 20 z'amadolari bazicire mu kiziba kinda wenyine ngo bishoboke bazabibika bizagaruka mu gihugu ariko bizagaruka ninyo bibabwiye bizagaruka mu Rwanda mubareke bibe bagura indege bazijyane bagura amato mu Kivu cyangwa nanye mu Kivu mu nyanja zahehe z'abahindi n'izindi bizagaruka mu Rwanda ariko mwibikeho ibimenyetso ndabizi ko ari n'abagiye bashyingura abantu bamara kubashyingura mugashyiraho agapapuro k'amazina n'ababishe nabyo mukabyongeraho mujye mukomeza mu bikore gutyo nimushingura n'umuntu mushyiraho agasashe mushyiraho amazina y'ababigizemo uruhare nk'ababishe mubyandikeho mushyire muri ka plastique mu shingurane ibyo ngibyo bizagaragara mwicika intege abanyarwandakazi mwicika intege ariko guhinduka ingufu ni za rubanda ingufu murazifite mureke kwemera baringa gusa nakadahumeka ziba ari iruhande zibakikije ingufu ziwari za rubanda mubare gusa urebe ko muri 51% nimusanga mushobora kubona 51% muhaguruke nimuganira muri 10 mukabona batandatu barabyemera mugenda bane mubihorere ntacyo bazabasanga nimubona muri 150 mugezeho mumenye ko mufite ingufu zahindura ubutegetsi mu gihugu kandi guhindura ubutegetsi mu gihugu bivuga kutangira kuhindura mu isibo bivuga mu mudugudu bivuga mu kagari bijya gutangirira i Kigali tangira ibintu bihindura aho uri maze urebe ko ibintu bitazagenda neza nuko rero abanyarwandakazi revolution ikibazo cyayo cyangwa impindura matwara y'abaturage bahagurukiye gukora ikibazo cyayo nuko ubuzima bwose buhita buhagarara kubera ko buhagarara rero ntishobora gutinda ntishobora kumara igihe kirekire ariko niyo yamara icyumweru ibikubuye ikibuga ntibigorera kuko abaturage bagomba guhuza umutima bikamera nk'aho ari umuyaga wari ubahusheho bose bakumva ko bagomba guhaguruka bakagira icyo bahindura mwitegereze urwego rw'igihugu nimutangirira aho muri mwisibo mu mudugudu mu kagari mu murenge mutangirira aho ngaho nimwumva umuyaga w'impinduka babahusheho nimuhaguruke maze murebe uko bigenda murebe uko bikwira igihugu cyose akagari kamwe nigatangira mu Rwanda aka kabiri kagataho utugari dutanu tugataho amakuru agatangwa agakwirakwizwa muzareba uko mwifatira abo bantu abari bagize ibihangange cyane bazatangira guhinda imishyitsi mureba mu gihe abakongomani bataraza kuba bafatira ngo babatware revolution rero igomba kuba mu gihe gito niyo ya minsi 8 tujya tuvuga ntabwo ushobora gutinda ubuzima ntibushobora guhagarara ubuziraherezo iminsi 8 y'abantu bahagurutse batangiye guhaguruka ijya gushira ukwezi kujya gushira ibintu byarahindutse cyane nimwibaza ngo bizahinduka gute ngo bizagenda gute nyuma yaho birikora haba hari abari kubirebera hafi
ariko nagira ngo mbabwire kanzozi iki kiganiro n'urugendo rw'impinduramitegekere nimero 84 ingufu zihora ku ruhande rw'abaturage abashwa ngo bafite ingufu baribeshya muzacunge neza muzasanga ari kaza kadahumeka zikoresha iterabwoba gusa twatera ubwoba ntibashobora kwemera kuvuga ukuri kwabo kugira ngo batera ubwoba niko bagenda barigisa abana bafata uriye bakamwica bafata Diane Shimwe bakamwica bafata Tito bakica bafata wa musore tuvuze mu kanya bakamuburira irenge bafata umwe bakamurasa kugira ngo murebe ngo mureko bashoboye ivyo ngivyo ariko ivyo ngivyo rero ntago bazabikora ku baturage ibihumbi 10 ibihumbi 20 byahagurukiye gukora revolution ntabyo bazashobora ndavuze ukuri ikindi nakongera kubabwira ibihugu uruhande rwacu byose byarangije gutera intambwe byarangije kwinjira mu mpinduramitegekere Kongo niyo bene wacu bajyaga kwibamo Kongo nabateguje kare ko bagiye kwirukana mu Abanyarwanda nanabibateguje niyo etape igiye gukurikira Tshisekedi yafashe ubutegetsi abakongomani barashaka kuyobora igihugu cyabo ko bikwiye kandi nibyo kandi bari mukuri ikizakurikira no kubazirukana Abanyarwanda mu gihugu cyabo ntibashobora kuyobora kira gihugu bari kumwe n'Abanyarwanda Abanyarwanda mumufata inzira sinzi uko muri ubigenzi ntabwo ndi kubatera ubwoba ariko ndi kubateguza hagandi n'umuhanuzi ntabwo ndi kubatera ubwoba simbivugira kubatera ubwoba ndi kubateguza maze igihe mbivuga ubushize narabivuze ngo ariko se mukuri kudutera ubwoba ntimubara sikisha siko bimeze nose murabona bari abagabo b'amakaravati bari kurwana bagakomereka mu nteko ishinga amategeko ntacyo bashaka kugeraho mu kandi kanya nibamara gufata ubutegetsi baraza kuvuga ati abadutera ibibazo bose nibagiye iwabo barahera ku Banyarwanda kuko nimwe mutera ibibazo abatera ibibazo ni agatsiko ka Kagame birumvikana hari twese tuzabirwamo nyine nuko n'abadafite aho bahuriye nabyo niba munyumva Abanyarwandakazi ndiriwe mbangura muri Kongo mushatse mwaba mutegura inzira mwigendere mu bihugu turanye cyangwa musubira iwanyu mutahi Rwanda nta kundi ibyo byose Kongo igiye gukora revolution itarigeze ibaho buri ababitangiye mu nteko ishinga amategeko mugiye kureba icyo bagiye gukora barabirukana byanze bikunze ntago rero ndi kubatera ubwoba uwashaka yinyonyombera buke cyangwa se mukitegura ntibizabatungure nibwo nta kindi nshaka kuvuga sinshaka kubatera ubwoba ufise nagomba kubatera ubwoba nuko rero ndabashimiye kuri iki kiganiro ariko mbwira Abanyarwanda bari imbere mu gihugu ibintu byahindutse muyobowe na kadahumeka muyobowe n'intare yapfuye muyobowe n'agavumbura amashyiga niba rero byo gavumbura amashyiga gakomeza abagendera ku gavumbura amashyiga bakomeza kubakorera mu bikunze mu bigumemo ariko nyine bavuga ati abo bantu mwabatumura n'amahane muzanye ntawe mwishe ntawe mukomerekeje rwose mushatse kwihagararaho mwakwihagararaho ibintu byahinduka nijyo bibibwiriye doraho ndi kandi turabashyigikiye hari guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro izababa hafi kandi izakomeza ibikurikirane neza kandi ikomeze inabahugureho gakeya ngaho rero Imana ishobora byose bampere rwose umugisha ibaha amahoro ariko mukomeze mutekereze kuki tugomba gutegereza ko abantu bakomeza gutwica natwe dushobora kwibohoza ariko ninde se wavukiye ku mugaragu no ku mucakara wa Dodo ariko Dodo ngo mana yanjye Dodo ngo n'abantu yasahuye n'abantu yibye mumuhereho wenyine mu mukosore mwebwe aza kwiba ibintu mu mukosore mumungosorere nzabagurira icupa ariko se naribagurira gute ariko Dodo akeneye igikosoro nyine akeneye gukosorwa pe n'abandi bakaboneraho ngaho muramuke mutavamwe kubabwira ngo mucape Dodo kandi atari byo nababwiye ngaho muramuke Imana ibakomeze kandi bahumugisha amen naho gutaha